bwiza pe cyane cyane umuntu ari mu minsi yo kutamenya icyo Imana imushakaho cyangwa se kutacyumva cyangwa iminsi igoye ukajya wumva Imana yagutumaho umuntu ukwibutsa ibyo yavuganye nawe n'ibindi ariko harya ibwiwe ibyo Imana izaguha kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ibyo Imana izagukorera kandi ko Imana yo yizerwa ibyo ugomba kumpa n'ibyo ugomba kunkorera ko nta kizayibuza kubikora harya ari ibyo byonyine mbwiwe kuva mu gitondo saa moya kugeza saa 8 nigishwa ryari ibyo kwitondera ibyo yasize ambwiye nigishwa ryari se uko ubuzima bw'amutegereje babaho ese ndahinyura Imana y'ubuhanuzi zirakagwira iz'abahanuzi bazima bahumekewe n'Imana zirakagwira kuko zagenewe gucyaha gukebura kugarura ku murongo kugarura bitorero ku murongo kutwibutsa kutugarura zirakagwira ariko niba bibuzemo ko kwigisha kwitondera ibyo yasize dore ko ari byinshi ryaje muri Maroma 12 ridusaba ko twemera ko tuvugururwa imitekerereze yacu kugira ngo tubashe kumenya ibyo Imana ishima ibyo Imana ikunda uko tuvugururwa n'ijambo ry'Imana nibwo tubasha kumenya ibyo ishima nibwo tubasha kumenya rwose ibyo ikunda tugenda tumenya agace ku kandi Imana ibaho umugisha ndagira ngo umutima wawe ukomeze kwibaza ngo ese hakurya y'umuranga ndabona y'umukwe ese hakurya y'ibyo numva ese hakurya y'inyigisho ntega amatwi ese hakurya y'ikintu ntiza amatwi ariko Yesu yaravuze ngo twirinde uko twumva mu bintu yatubwiye ikintu mpamatwi isaha gisiga kinteye inyota yo kurangamira umukwe cyangwa gisiga kinteye inyota yo gusingira ibyo umukwe yambwiye gutera umugongo ibyo yansabye gutera umugongo aho icyo mpamatwi yanjye isaha icyo mpamatwi yanjye amasaha 2 ntigisiga kinteye kurangamira ibyo umukwe yari yarambwiye ngo ntera umugongo nkarushaho kubirangamira nshuti y'Imana uri w'agaciro mu maso y'Imana ubugingo bwawe bwaguzwe amaraso y'umwana we icyamukanyoterwa ukuri icyamukanyoterwa kumumenya kurushaho icyamukanyoterwa kwifuza kumenya umugambi wo ku buzima bwawe yakuremeye iki uri igikoresho kimari iki ubereyeho gusohoza iki kwakijwe n'uwo tujya mu ijuru mwami turagushimira ko wazanye abaranga benshi mu buzima bwacu turasenze mwami ngo duhe kukubona hakurya y'ibyo bavuga uduhe kukumva hakurya y'ibyo baririmba uduhe kukunyoterwa hakurya y'ibyo byose kandi mwami nitwitegereza abaranga tugasanga ahubwo bitambitse hagati yacu n'umukwe uduhe kubimenya no kubihunga no kubitera umugongo ibidukundisha isi waradusabye ko bimera nk'ibibambwe uduhe kubihunga Uwiteka Mana nyir'ingabo ibigaburira irari risanzwe ritubamo rya kamere yacu uduhe kubitera umugongo uduhe gukizwa n'amaguru inyigisho twakwita ko zirimo zidutoza kuba abigishwa bawe ariko twakwigira imbere tugasanga ziradutoza kuba abigishwa b'abantu abigishwa b'idini uduhe kuzitera umugongo twuzuza ubwenge bwawe twuzuza ubushizi bw'amanga twuzuza ukuri kwawe mwa dukize amasengesho y'uruzerero atatubyarira kukwegera atatubyarira kuruhukira muri wowe atadutera inyote kuba mu ijambo ryawe ahubwo dutera guhora tuzunguruka tutakwegera tukayarangiza tudasenze kandi yitwaga amasengesho ayi mwami wanjye we tugirira imbabazi mwami udutwikurure ibintu byose bitari byo byadutwikiriye bikica ubwenge bwacu bikica imirebere yacu n'imyumvire yacu maze umucyo wawe kuko ngo ni wowe mucyo w'ukuri nkuko Yohana yabivuze wowe mucyo w'ukuri wongera urasire mu bugingo bwacu wongera urasire mu mitima yacu umwijima utwuzuye uhunge maze imitima yacu kunyoterwe utubabarire mwami ibyo twanyweye bitari byo bikaduhuzwa amata y'umwuka adafunguye tukayahurwa ntitubashe kwihanganira ijambo nyajambo isaha ntitubashe kurisoma isaha ntitubashe kurimaramo umwanya abatwigisha ibyo wasize utubwiye tukumva nta peti tukumva mwami ntitubishaka kubera ibyatwinjiyemo bikatwanduza ubidukize Uwiteka Mana nyir'ingabo ugarura inyota y'ijambo ryawe nta mwana wavuka ngo areke kunyoterwa n'ijambo ryawe garura inyota y'amata mazima adafunguye
rifunguye ari ryo jambo ryawe, kugira ngo ridukuze ritugeze ku gakiza, tugende turushaho gusa nawe, tugende turushaho kwezwa, utwereshe ukuri mwami w'abami. Ijambo ryawe ni ryo kuri. Dukize ubunebwe twandujwe n'abaranga b'ibinyoma, batubwiye ko bahora badusengera bakatubwira ko batugererayo, tukadevelopa ubunebwe bwo kutakwishakira no kudashakisha kumenya icyo uvuga. Bidukize kubw'imbabazi zawe, udutere kwicara ku birenge byawe nka Mariya, kugira ngo twakire umugabane mwiza tutazakwa. Twigishe gusenga, twigishe gusabana nawe. Erega waratubwiye ngo intama zawe zumva ijwi ryawe, muraziranye, zirakuzi nawe urazizi. Duhe kumva ijwi ryawe. Urakoze mwami. Twongeye gusenga ngo mu gihugu cyacu hagurutse abaranga b'ukuri, hagurutse abasore bato, hagurutse abakobwa bato, hagurutse abagabo bakuze, hagurutse abagore bakuze, batubera abaranga b'ukuri. Abo wahaye impano mwami zitwigisha ijambo ryawe ubahagurutse, abo wahaye ubuhanuzi bw'ukuri ubahagurutse, abo wahaye kwigisha by'ukuri ubahagurutse. Hagurutse abavuga butumwa bari bugende mu mihanda, bari bugende mu mashuri, bari bugende mu maguriro, bari bugende hirya no hino mwami bagatwara ubutumwa bwiza. Uhagurutse abadutoza mwami kugira ngo ibyo wadushyizemo byose byake, byose bigukorera Uwiteka Mana Nyiringabo. Urakoze mwami w'abami. Itorero wameneye amaraso, itorero ubereye umutwe, reka uwariyobya wese akanwa ke kazibwe mu izina rya Yesu, kuko watuguze amaraso y'igiciro cyinshi kugira ngo tuboneke. Byagusabye kujya ku musaraba upfa urupfu rubi ku bwacu. Reka ubugingo wameneye amaraso bwe gukerenswa, bwe gupfushwa, bwe gutotezwa, bwe gushyirwa mu bubata, kandi waraje kudukura mu bubata. Urakoze mwami w'abami, urakoze mwami w'abami. Uhagurutse abahungu n'abakobwa bakugendera, bafite ishyaka ry'ibyawe, batanga ibyo wabahaye byose, ubutunzi wabahaye, impano wabahaye, amafaranga wabahaye, umwanya ubatije, amahoro batije. Reka ibitugize byose bigukorere mwami w'abami. Urakoze mwami w'abami. Icyubahiro cyose nikikugarukire kuko gikwiriye. Wumve gusenga kuzamuka mu mitima yacu, kandi mwami muri iyi minsi uduhe kongera kwigira imbere mu kukumenya, uduhe kwigira imbere mu kugukunda, uduhe kwigira imbere mu kukumvira, utwongerera inyota yo kugushaka. Komeza amaboko yaratenebutse, ukomeza amavi yarashizemo imbaraga, urumuri rwacumbaga wongera urwatsi, urubingo rwawe rusadutse rutwawe n'umuyaga w'ibihe n'ibigeragezo n'ibibazo, wongera urukomeze, kuko we ngo urumuri ruzima nturuzimya, rwacumbaga ntabwo uruzimya, urubingo rusadutse ntabwo ruvuna. Komeza ubugingo bw'umuhungu wawe, komeza ubw'umukobwa wa Nyagahora ku ngoma waruteraganwe n'imiyaga n'imiraba itandukanye, ongera umukomeze, yongera kwiringiri. Urakoze mwami w'abami. Gukiza kwawe kugwirire kuko Satani yaratwaje igitugu mu bacu, muri bene wacu, mu banyarwanda bene wacu. Gukiza kwawe kugwire Nyagahora ku ngoma mu bagukeneye bose hirya no hino mu isi. Iki gihugu gitwikirwe n'ukuri kwawe, gitwikirwe n'umwuka wawe wera, kinyoma gihunge, ukuri kwawe kugwire. Ngwino utwigishe, ngwino tumara ubunebwe mwami bwatumye tutiga amagambo yawe, tukayavuga uko atari, tukayacurika, tugakuramo imirongo imwe n'imwe bigatuma tubigoreka. Ngwino duhe umwete kandi utwuzuze umwuka wawe kugira ngo tumenye mwami w'abami. Umugaragu wawe Petero yaratwandikiye ngo tube tuzi neza ibyo twiringira, ngo kugira ngo tube twiteguye iteka gusubiza umuntu wese watubaza impamvu z'ibyiringiro byacu. Duhe kumenya, duhe gushakisha, duhe kunyoterwa kugira ngo tumenye ibyo twiringira. Bacu ni bugufi, ngwino twuzuza ibyawe kugira ngo ukuri kwawe gukiza aba ariko gusohoka, kuzuza umutima wanjye kugira ngo ariko gusohoka mu kanwa kanjye, maze mwami bisohokane gukiza, bisohokane kugira umumaro, kandi bihuza abantu bawe nawe ubwawe, bitabahuje nanjye bibahuze nawe. Urakoze, icyubahiro cyose nikikugarukire kuko ugikwiriye. Ni wowe nyiri ubwenge bwose no kumenya, ni wowe nyiri imbaraga n'ubutwari. Iyo ukoze ikintu kiraba, ukenera amaboko y'abana b'abantu. Icyo wahagaritse kirahagarara, icyo utangije kigatangira, icyo ushyizeho iherezo kigashyirwaho iherezo. Turahiriwe kuko uri mu ruhande rwacu. Icyubahiro cyose gukomera nibikugarukire, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ndashima Imana yongeye kuduha ubuntu bwo kugaruka imbere yayo muri aya masengesho twita ngo ni hamwe n'umwami, dukora buri wa mbere wa nyuma usoza ukwezi kubw'imbabazi z'Imana, kubw'ubuntu bw'Imana, kugeza igihe Imana izaduhera ibindi cyangwa izatubwirira ibindi. Urakoze rero gufatanya natwe gusenga, abari iminsi yo gusenga no kwiyiriza, tubitewe n'inyota kutwifuza kumenya umwami. Abakijijwe twese ni ukuri tuba tumeze nk'impinja
zikeneye kuramizwa amata y'umwuka. Udafite inyota y'Imana bikurambiye, wongere wigira imbere mu gusenga, usaba Imana ikugaremo ubuzima bwayo, kuko abafite ubuzima bwayo bahorana inyota byayo ntibibarambira, ahubwo bifuza kurushaho kumenya ibyo umwami ashaka. Rero Imana iguhe umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, niyumvisemo kwita ngo hakurya y'umuranga. Umuranga nkuko tubizi ni umuranga ubundi uranga umukwe n'umugeni, umenye ubahuza, utunga agatoki ngo dore ukwiriye kurebwaho n'uriya, ukwiriye kurangamirwa n'uriya si njyewe. Abameze nk'ikimenyetso gusa, abameze nk'icyapa kiyobora abantu kukwiriye. Turakoresha urugero rwa Yohani umubatiza, nifuza ko ariko turushaho kubyumva nk'abavuga ubutumwa bwiza bose turabaranga, abavuga ibyitwa iby'Imana nubwo rimwe rimwe tubyita iby'Imana mu by'ukuri atari ibyayo, ariko nabo ngabo ndimo mvuga. Hakurya y'umuranga rero hakwiye kuba iki? Hakwiriye kubaho uwo dusiganirwa dusanga ari we Kristo. Ibyo mvuga, ibyo uririmba, ibyo ubwiriza, byose bikwiye gutungira abantu agatoki kuri Kristo, kandi bikwiriye gusiga binteye kurangamira uwo nguwo wanyerekaga kuruta uko bigutera kurangamira njyewe. Imana y'imbabazi itugirire ubuntu. Turakoresha rero mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, turasoma ahantu harehare. Turakoresha igice cya mbere, turasoma kuva ku murongo 6 tugeze ku 16, tugende dusimbuka gutyo gutyo. Hakurya y'umuranga. Haleluya. Mu by'ukuri niba narakubwirije ubutumwa bwiza ugasigarana njyewe njyenyine, intego iba itagezweho. Imana itugirire ubuntu. Reka dusome mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya mbere, duhere ku murongo wa 6. Ngo hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana, uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana, uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Nta yindi nshingano, nta wundi murimo, nta kundi guhamagarwa, yaraje guhamya iby'umucyo, namara kubihamya bitera abantu kwizera uwo avuga. Imana ishimwe cyane. Ngo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Niwo murimo wonyine wacu abaranga, guhamya iby'umucyo nyakuri, kugira ngo ibyo duhamya bitera abantu kwizera uwo tuvuga. Niyo mpamvu tuvuga ngo hakurya y'umuranga. Ugarukiye ku muranga gusa twaba duhushije intego. Imana itugirire ubuntu. Ngo icyakora uwo siwe uwo mucyo, bagarutse kuvuga ku muranga. Icyakora uwo siwe uwo mucyo, ahubwo niwe wahamije ibyawo. Muri make njyewe cyangwa undi muvuga butumureba cyangwa undi mwigisha ukurikira siwe uwo mucyo, ahubwo yazanywe no guhamya uwo mucyo nyakuri. Imana ishimwe cyane. Nubwo twahamagariwe kumurika, guhinduka amatabaza, guhinduka umunyu w'isi, ariko si twe mucyo nyakuri nkuko ijambo ry'Imana rivuga. Muri make utamurikiwe na Yesu, ubuzima bwanjye ntacyo bwakumarira. Icyakora undebye mu uwo mvuga, ukurikira uwo nigisha, wahura nawe. Imana ishimwe cyane. Ngo icyakora uwo siwe uwo mucyo. Barabihamije kuko Yohana yari afite imirimo y'igitangaza, yari ari mu butayu yigisha abantu, avuga umubatizo wo kwihana, abantu ibihumbi bakaza kumukurikira. Yesu atangara yaravuze amuvugaho, yavuze ngo bagiye mu butayu kureba iki? Muri make nta cyari kumukurura, ariko kubw'imbaraga z'umwuka wari yari yuzuye akiri mu nda ya nyina. Muri make yari igitangaza, yari atangaje, ariko birabihamya ngo siwe uwo mucyo. Uwo Yohana mubatiza nubwo yuzuye umwuka wari akiri mu nda ya nyina, cyagiye ngo aramukanya na Mariya, mama we aramukanya na Mariya, ngo abana bombi bakiterera mu nda, akuzuza umwuka wari akahinduka umunaziri hakiri kare, ntakore kuri vino, akabaho ubuzima mu by'ukuri butangaje. Turamutse dufite Yohana uyu munsi, ubanza abantu barangaye bashobora kumusenga, ariko Bibiliya yatubwiye ngo icyakora uwo siwe uwo mucyo, ahubwo niwe wahamije ibyawo. Imana ishimwe cyane. Umuranga siwe mucyo nyakuri. Umurongo wa 9 uranejeje. Ngo uwo mucyo niwe mucyo nyakuri, uwo yaje kutwereka ngo dore umucyo nuri, naba ari we mureba, uwo noneho niwe mucyo nyakuri. Hakurya y'umuranga hariyo umucyo nyakuri, hariho uwakiza ubuzima bwawe, hariho uwabohora ubuzima bwawe, hariho uwagukiza icyaha. Uwo mucyo niwe mucyo nyakuri. Imana ishimwe cyane. Ngo uwo mucyo niwe mucyo nyakuri. Ngo kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara bisi ntibamumenye. Hakurya y'umuranga hari uwaremye ijuru n'isi. Imana ishimwe cyane. Urumva ko n'abantu badashobora kugereranywa nkuko Yohana yakunze kubivuga. Yaravuze ngo atarabaho we yarariho, we ntafite itangiriro n'iherezo. Muri make umuranga ni umuntu watijwe ubuntu n'Imana kugira ngo adutungire agatoki uwahozeho isi itarabaho, udafite itangiriro n'iherezo. Imana ishimwe cyane. ngo yari mu isi ndetse niwe wayiremye. Uwo mucyo nyakuri yaremye isi n'ijuru, si umuntu usanzwe, ngo nyamara ab'isi ntibamumenye. Hakurya y'umuranga, hirya y'ibyo turirimba,
hirya y'ibyo tubwiriza, hirya yo gusenga kwacu, hari ukwiriye kurangamirwa kuruta abatijijwe impano izo arizo zose nubwo zaba ari ibitangaza. Imana itugirire ubuntu. Hakurya y'umuranga rero, hakurya yanjye, hakurya yo kubwira ubutumwa bwiza, niba udahuzwa na Kristo uri ahantu hatariho. Imana itugirire ubuntu. Ku murongo wa 11 ngo yaje mu bye ariko abe ntibamwemera, icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Abemeye kurangamira hirya Yohana Umubatiza, abemeye kurangamira hakurya y'umuranga, hari ikintu cyababaye, bahawe ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abataragarukiye kuri ba Yohana Umubatiza, uzi ko umuntu ashobora kugendana nanjye ntaraga ubugingo buhoraho, ni akaga. Agarukiye kuri njyewe ntiyahinduka kuba umwana w'Imana. Agarukiye ku muranga uvuga ibyiza, uvuga ibintu byiza by'Imana, ariko adatambutse hakurya y'umuranga turangira, ntago yakwakira iki cy'agaciro cyazanye Yesu. Imana ishimwe cyane. Ngo abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Nungutse ikindi kintu muri ano magambo, mu by'ukuri tuvuga ngo abo ntibabyawe n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Inshuro nyinshi cyangwa njyewe mbaganisha ku babyeyi ko agakiza ntaho gahuriye naho twavukiye, si ubushake bwa ba data na ba mama. Ba data na ba mama batubyaye mu mubiri, Imana nibishimirwe rwose, kandi yabakoresheje icyo gitangaza cyo gutuma tugaragara hano mu isi, inda zacu ntibazikuramo, turavuka, Imana nibishimirwe. Ariko kukubyarwa n'Imana, ubushobozi bwo guhinduka umwana w'Imana, nta muntu bifitemo uruhare. Ngo si kubushake bw'umubiri, si nubwo ubushake bw'umugabo, si nubwo ubushake ashwida bw'umuntu uwo ari we wese. Umva icyo nungutse, ni ukuvuga ngo n'umuranga ntafite imbaraga zaguhesha kuba umwana w'Imana, kuko umuranga nawe ni umugabo, ni umugore, n'uw'Imana igutumaho. Mu by'ukuri bitakorwa n'abana b'abantu, n'umuranga ntafite imbaraga zo kubikora. Imana itugirire neza. Ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo. Shobora kukubera ukubwira ijambo ry'Imana, shobora kukubera ugutungira agatoki, nkakubwira ngo dore umukwe n'uriya niwe ukwiriye gusanga, ariko nta mbaraga ziguhesha kuba umwana w'Imana nifitemo, kuko nanjye ndi muri aba ngaba. Umuntu, umubiri, umugore n'umugabo ntibafite izo mbaraga. Ni byiza ko tugira abantu batwigisha ijambo ry'Imana, ariko wari uzi yuko ntashobora kuguhesha kubyarwa? Niwumva ubutumwa bwiza mvuga, nitugira umugisha aburangamiye bakaba bavuga ubutumwa buzima, bizaguhuza n'ufite imbaraga zo gutuma uhinduka umwana w'Imana. Ni ukuvuga ngo abaranga ntibagira izi imbaraga. Aba ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Muri make, n'ubushake bw'umuranga ntibwahesha abantu kuba abana b'Imana. Kandi iyo bibi ibyo ngibyo, inshuti zacu dukunda zitarakizwa, abavandimwe bacu, abo mu miryango yacu batarakizwa, tuba twarabahesheje agakiza. Abo turarana batarakizwa, tuba twarabahesheje agakiza. Iyo umuranga agira imbaraga zitanga agakiza, tuba twarahereye iwacu. Ariko umuranga n'umuranga, ababyarwa n'Imana babyarwa n'Imana, nta bushake bwa muntu burimo, nta mbaraga za muntu zirimo. Icyakora Imana yakorera mu butumwa bwiza kuko buhetse imbaraga. Ariko iyo udahuye n'ubutumwa bwiza, harya uhura nande? Harya uhura n'iki? Imana itugirire ubuntu. Nifuza ko waza gusigarana mu mutwe wawe igitekerezo uzagumana uko ugize umugisha wo kugira umuranga uguhagarara imbere. Uzajya wifuza kwibaza, hakurya y'umuranga ese arimo arantungira agatoki Kristo? Ese izi nyigisho, ese izi ndirimbo zirantungira agatoki Kristo? Ejo ndi kumwe n'umwana umwe tubana, twari turimo yaririmbye indirimbo imwe cyangwa yariciyemo ayisubiramo. Iyo ndirimbo tuyitekerezaho, ni indirimbo izwi, ntabwo nayisubiramo ko niyo abakundwa, ariko tuyisubiramo tuburamo ikintu. Itubwiye iki? Yavugaga ibyago n'amakuba, yego, ariko si kwitanatubwiye byibuze ati hamwe n'ibyo hari ibyiringiro muri Kristo Yesu. Uzi indirimbo nziza ikavuga, igatondeka ibitero bingahe by'abantu b'abahanga, haleluya. Ngo Jambo ku murongo wa 14, Jambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Jambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Yohana yahamije ibyuho,
Yohana yahamije iby'uwo avuga yeruye ati uwo niwe navuze nti uzaza hanyuma niwe unduta kuko yahozeho ntarabaho. Yohana yabaye umuranga mwiza utigereranya, utiringaniza, udaseruka ngo ajye hagati y'umukwe n'umugeni. Hari igihe umuranga amara gukora umurimo ariko arangiza akitambika hagati y'umukwe n'umugeni. Yohana ntigeze akora mwene ibyo bintu. Nguhereye ku murongo wa 15 ngo Yohana yahamije iby'uwo avuga yeruye ati uwo niwe navuze nti uzaza hanyuma niwe unduta kuko yahozeho ntarabaho. Mu yandi magambo ntaho duhuriye. Ubu nibwo butumwa twahawe inshuti z'Imana. Abaranga twese twahawe ubwo butumwa kuvuga ngo uwo tuvuga ntafite itangiriro ntafite iherezo. Twagiriwe ubuntu nk'uko nawe ubugirirwa uri umunyabyaha ugakizwa. Gusa duhaye message yo kumurika, kumwerekana nk'uko natwe twamweretswe n'abandi. Imana ishimwe cyane. Uwo yari ariho ngewe ntarabaho, naho mpuriye. Uyu niwe nababwiraga wenda kuza, nge ntaho mpuriye nawe, singana nawe, singereranywa nawe. Imana ishimwe cyane. 16 ngo kandi bimwuzuye akaba ari byo twahawe twese n'ubuntu bukurikira ubundi. Ntabwo twahawe ibyuzuye Yohane umuranga, twahawe ibyuzuye uwo avuga. Imana ishimwe cyane. Ku murongo wa 18 ngo uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayimenyekanishije. Nyemera wongere wumve uyu murongo. Uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayimenyekanishije. Ni ukuvuga ngo umuranga nubwo ari umuranga ariko ntafite imbaraga zo kukwereka data. Ariko tuvuga witwa Kristo aguhishurira data, ukamumenya, amaso yawe agakinguka, ukamenya ibyo bikiwe mu ijuru, ukamenya igiciro cyatanzwe i Golgotha kandi utari uhari. Haleluya. N'umwana w'Imana wenyine ufite imbaraga zo kuduhishurira Kristo. Umuranga nukuratizwa amagambo meza yo muri Bibiliya, nukuravuga ubutumwa nkuko yabuhawe, ariko ntafite imbaraga zo gukora ku maso. Umuranga ntafite imbaraga zo gukora ku maso, ariko Yesu afite imbaraga zo gukora ku maso yawe ngo uhishurirwe data, uhishurirwe urukundo rutagira akagero wakunzwe. Urangamira umuranga ute? Kandi umuranga adatanga imbaraga zikumenyesha Imana. Imana ishimwe cyane. Umuranga nitumurebaho, turamurebaho uwavuga, turamurebaho watwigisha, niwo mumaro we wonyine. Imana ishimwe cyane. Muri make Kristo aca mu byo abaranga twahawe kuvuga, akaguha kumenya data. Umurongo wa 19 ibi nibyo Yohana yahamije ubwo abayuda bamutumagaho abatambyi n'abarewi bavanywe Yerusalemu no kumubaza bati urinde. Nuko ntiyabahisha ukuri, ahubwo araberura ati singe Kristo. Si umuranga wa none warwaye agize ibyago, agize umugisha bakamwitiranya na Kristo, yabyitwara mwate. Ariko ngo araberurira, ababwiza ukuri, araberura ati singe Kristo. Ariko umuranga mubi yireherezaho umugeni, cyangwa se akamuyobya, cyangwa se akanezezwa nuko bamwitiranyije n'uwavuga, akanezezwa nuko bamuhaye icyubahiro cy'uwavuga. Mana dukize uburwayi twanduye, Mana dukize kubw'imbabazi zawe, utugirira ubuntu. Impano yose watijwe n'Imana niyo kurangira abantu umukwe kugira ngo bari we basanga. Habe guhanura, habe kubwiriza, habe kuririmba, habe gusenga, icyo ari cyo cyose nibyo gutungira umugeni kugira ngo asange umukwe. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko baramubaza bati tubwire, kuri 21 tubwire uri Eliya? Nawe ati sindi we. Bati uri wa muhanuzi? Arabasubiza ati oya. Baramubaza bati none se urinde ngo dusubize abadutumye, wowe wiyita nde? Ati ndijwi ry'urangurira mu butayu ngo nimugorore inzira y'Uwiteka, nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuze. Umuranga wese ahava akagera nijwi rigutera kwifuza kugorora inzira z'Uwiteka, gutunganyiriza inzira z'Uwiteka mu mutima wawe. Iyo uhuye rero n'indirimbo y'umuranga muzima, iyo uhuye n'ijambo ry'umuranga muzima, iyo uhuye n'ubuhanuzi bw'umuranga muzima, bigutera kurushaho kurangamira Kristo, bisiga mu mutima wawe inyota yo gutunganira Imana. Ngo ndijwi gusa ry'urangurura mu butayu ribabwira ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira. Si inzira zanjye Yohana umubatiza mutunganya, ni inzira z'Uwiteka. Ndijwi, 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 nta kindi ribwira abantu ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira. Mana dukize uburwayi twanduye bwo kurangamira abaranga kuruta uko tukurangamira. Dukize gutinya
guha igitinyiro gikabije abaranga tutagwaho wowe mwami muremyi w'ijuru n'isi, we watugiriye ku musaraba. Ku murongo wa 25 ngo nuko baramubaza bati none ubatiriza iki kutari Kristo, ntube na Eliya, ntube na wa muhanuzi? Yohana arabasubiza ati nge ndabatirisha amazi gusa, ariko muri mwe hahagaze umutaramenya, uwo ni unsimbura kandi ntibinkwiriye gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Ngewe ndabatirisha amazi gusa, ndakora icyo nabwiwe gusa. Umuranga wese ahagurutswa n'Imana. Icyo Imana ishyize ku mitima yacu tugahaguruka, twamenye kugikora cyangwa tutakimenye, ariko tugakora icyo cyonyine. Icyo cyonyine. Ngewe ndabatirisha amazi gusa, ntimuntegeho ibindi. Ngewe ndabatirisha amazi gusa, ariko muri mwe hahagaze uwo mutari mwamenya, uwo ni unsimbura kandi ntibinkwiriye gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Umuranga mwiza yumva iteka wamenye uwo mwami waje kugushaka, ngo utaramenya. Niyo mpamvu bavuze ngo muri mwe hahagaze uwo mutaramenya. Umuranga mwiza ahora yifuza kugukangurira kumenya uwo tuvuga. Icyifuzo cyo gusenga biragukangurira ko warangamira uwo tuvuga, ko wahora wigira imbere, ko erega hahora haharaho kwigira imbere. Ngo muri mwe hahagaze uwo mutari mwamenya, ndifuza ko ari we mumenya, ndifuza ko ari we murangamira. Ngo ni ukuri ntitugereranywa, sinkwiriye no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Ntiyigereranya na hato n'uwavuga ngo ntibinkwiriye no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Umuranga mubi ntacyo byamutwara cyane umwitiranyije na nyiribiremwa. Mana tugirire ubuntu. Iyo twitegereje intumwa za kera zakoreshejwe ibitangaza n'ibimenyetso, muribuka kwa Koruneliyo mu gice cya 10, mwibuke ko atumaho Petero yari yamurangiwe nijoro. Ngewe ushobora kumbona just kuri YouTube cyangwa muri radio cyangwa muri televiziyo, nubwo naby'Imana yabicamo, ariko none ijuru ryaramusanze. Marayika uvuye mu ijuru yasanze Koruneliyo, aramubwira ngo senga kwawe kwarumvikanye, ubuntu bwawe byahindutse umunsi imbere y'Imana, none tumaho umugabo witwa Petero utuye hana yamurangiwe nijoro. Petero nawe ijuru riramusanga, rimubwira ko atagomba kwangira abo bantu baje kumusanga ngo abite ibizira, rimusanga muri bwa buryo byamusanzwe muri rya Yeriko yagize. Hanyuma Petero aragenda, barahura. Petero agihinguka, Koruneliyo yenda kumuramya no kumupfukamira, kandi koko wenda yagize ngo nawe ni marayika. Si umuntu yari yarangiwe na marayika, niko yarashoboye. Ku murongo wa 25 na 26 igice cya 10 cy'ibyakozwe n'intumwa, ngo Petero agiye kwinjira, Koruneliyo aramusanganira, yikubita imbere y'ibirenge bye aramuramya. Ariko Petero aramuhagurutsa ati haguruka, nanjye ndi umuntu nkawe. Arangije ababwira Kristo, avuga Kristo, avuga ko taranazi ko byo bahawe n'abanyamahanga babihawe. Aba umuntu aba we. Haguruka windamya, nanjye ndi umuntu nkawe. Ariko umuntu warangiwe n'ijuru, umuntu ijuru ryasanze. Mana dukize, utugaruke utuzuri aho twarwaye naho twayobejwe, uturengere kuko uri umunyembabazi. Wirengagiza imyaka yacu yo kujijwa, kuko uri Imana y'amahirwe ya kenshi. Mu byakozwe no mu gice cya 14, noneho ba Paulo na Barnaba bakiza umuntu. Igice cya 14 ndaza gusoma ku murongo wa 14 na 15 gusa. Bakiza umuntu ngo wari uremaye ibirenge kuva yavuka atari yagenda. Uwo mujyi bari basanzwe baramya ibigirwamana. Barangije bazana ibitambo. Abatambyi babya bigirwamana baravuga ati aba none si abantu n'Imana zitumanukiyemo, bazana ibitambo ngo baramye Barnaba na Paulo. Ngo ariko intumwa Barnaba, ku murongo wa 14, ngo ariko intumwa Barnaba na Paulo babyumvise bashishimura imyenda, baturumbukira muri rubanda, bavuga ijwi rirenga bati mwabagabo mwe, niki gitumye mugira mutyo? Natwe turi abantu buntu tumeze nkamwe, kandi turababwira ubutumwa bwiza ngo mureke ibyo bitagira icyo bibamarira, muhindukirire Imana ihoraho yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Igihe bajyagayo ntago papa skwari gukiza waremaye, papa skwari kubabwira ubutumwa bwiza ngo bave mu bitagira umumaro barimo byo kuramya ibigirwamana. Ariko ya Mana iherekeresha ibitangaza n'ibimenyetso abayizera, ikora n'icyo gitangaza. Babazanira kubatura amaturo, bazana ibitambo ngo bature ibitambo, babaha n'amazina y'ibigirwamana byabo. Ngo ariko ngo aba bagabo b'Imana, aba baranga bukuri, ngo bavuga ngo mwabagabo niki gitumye mugira mutyo? Natwe turi abantu buntu tumeze nkamwe, kandi turababwira ubutumwa bwiza ngo mureke ibyo bitagira icyo bibamarira, muhindukirire Imana ihoraho yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Iyo haza kuba umuranga urwaye, ako kanya baratangijwe ministry y'ibitangaza n'ibimenyetso. Ariko arababwira ngo tuje kubabwira ubutumwa bwiza kugira ngo muve mu bitagira umumaro murimo.
ni koko abarwayi bazakira, ni koko ibitangaza bizakoreka, kuko Imana yacu yuzuye imbabazi no kugira neza. Igihe Petero yavugaga kuri Yesu ababwira nyine kwa kuno yavuga ngo uwo Yesu ngo yagendagendaga ahantu hose agirira abantu bose neza, akiza abo Satani atwaje igitugu, n'ukuri arabishaka. Ariko arababwira ngo muri make iyo bahita bashyira imbere ibitangaza, uyu murimo wo kubabwira ubutumwa bwiza buri bubakure mu bitagira umumaro ntiwari bukomeze, kuko abantu bari gukira ariko ntibahindukirire ubutumwa bwiza. Imana itugirire ubuntu. Mwabagabo mwe, niki gitumye mugira mutyo? Natwe turi abantu ubuntu, tumeze nkamwe, kandi turababwira ubutumwa bwiza ngo mureke ibyo bitagira icyo bibamarira, muhindukirire Imana ihoraho yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Muri make bari kuva kuramya ibyo basanzwe baramya biriya bigirwamana, barangiza bagahita baramya Paulo na Barnaba, bari kuba bagumye mu bitagira umumaro. Imana itugirire ubuntu. Reka dukomeze ari mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya mbere, tugiye ku murongo wa 29. Ngo bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari, aravuga ati nguyu umwana w'intama, aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwisi. Umva umuranga mwiza. Ngo bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari, aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwisi. Shuti y'Imana, urashaka gukurwa mu cyaha? Urashaka gukurwaho ibyaha? Nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwisi. Nta muranga ufite imbaraga za gukiza icyaha, ariko tuvuga ni umwana w'intama watambwe kugira ngo akureho icyaha cy'abari mwisi, adukuriho n'amashami y'ibyaha. Izo mbaraga zibikiwe muri we, abamurangamira bose barakira. Imana itugirire neza. Wikwibeshya ko nugera ku mukozi w'Imana runaka ari bwo uzakira icyo cyaha. Umuntu yakugira inama, umuntu yakuyobora kuri Kristo, yakubwira ubuzima bwawe muri Kristo Yesu, yakugira iyo nama wenda nawe yigira ari muri urwo rugendo, yakubwira ategera ijambo ry'Imana, ba mu buzima busenga, iyegurire Kristo. Ukuri ni kubwira muri we kuzakubohora, ariko nta muranga ufite imbaraga zo kugukiza icyaha. Uko niko Yohana yavuze ngo nguri umwana w'intama w'Imana ufite imbaraga zikuraho icyaha cy'abari mwisi. Uri murareba he? Utegereza ubutabazi he? Imana itugirire ubuntu. Hari n'igihe tutabitegereza ku bantu, tubitegereza nko ku masengesho. Mbuze uko mbivuga, amasengesho ni meza ariko tuyarangamiramo Kristo. Ntiturangamira iminsi 3, ntiturangamira iminsi 7, ntiturangamira 40, ntiturangamira 100, turangamira Kristo, kuko hariho ubuyobe butera n'abantu kumera nkaho basenza gusenga amasengesho simbizi, kwiringira iyo minsi basenze kuruta gutumbira uwo dushaka muri iyo minsi, uwo tunyote waduteye kujya gusenga. Imana itugirira ubuntu. Umwanzi n'umuriganya ku buryo ikintu cyose cyayobya abera agikoresha, ariko Imana ishimwe yuzuye imbabazi, Imana ishimwe idukiza, Imana ishimwe itatuyobera, itaturekera mu kuyobagurika kwacu, Imana ishimwe duhuza n'ukuri. Abafite inyota bose bazahuzwa n'ukuri, nunayoba ntuzaherayo. Niba koko nawe urangamiye umwami ari cyo ushyize imbere, ariko nurangamira igisubizo uzayobagurika. Nkuko bavuga bariya baba mu nzandiko Paulo yandikiye Timoteyo bibihe bya nyuma, no kuvuga ngo uzaba ushaka igisubizo à tout prix, ushaka icyo kintu runaka uzagihabwa nubwo cyaba kitavuye ku mwami yari cyurangamiye, ariko nurangamira umwami n'ukuri ntuzayoba byiteka, azaguhuza n'ukuri, azanakwarura amaboko yazagukura mu mitego utaruzi ko ari imitego kubw'imbabazi ze. Imana itugirire neza. Ngo nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwisi. Kuba muri Kristo ni mu mutekano, ni muri security. Nasanze kuba muri we bitanakeneye kumenya ibintu byose, ndamumenya nkarushaho kumuhishurirwa, nawe akamenya, nawe akandinda, nawe akanzengurutsa amaboko ye y'imbabazi. Ibyo akeneye kumenya azabimenyesha, ibyo azandinda ntarinze kubimenya azabindinda. Arihagije. Gwiza gushaka ukuri kw'ijambo ry'Imana, wibuke ko ngo tuzamenya ukuri kandi ukuri kuzatubatura. Icyaha kikwizingiyeho, kigutinzeho, numenye ukuri uzakura muri ubwo bubata, uzakurwa muri ubwo buja bw'icyaha. Birabiha nshuti y'Imana kugira ubuzima bubiri uri umukristo, birabiha kugira ubuzima bwo mwibanga, ukagira n'ubundi bugaragariramo mu bana nabo musengana. Birabiha, ariko imbata ntiyagenewe guhora ari imbata, irabohoka. Mu rugo haba y'abana, egera ukuri, shakisha ukuri kugeza igihe ubohokeye, kuko wagenewe kuba mu mudendezo Kristo atanga. Ku murongo wa 30,
ngo uyu niwe navuze nti nyuma yanjye hazaza umugabo unduta ubukuru, aracyahamye. Uyu niwe navuze nti nyuma yanjye hazaza umugabo unduta ubukuru. Erega nta bundi butumwa, erega nta yindi message no kuvuga kuri uyu mugabo w'igitangaza. Uyu niwe navuze nti nyuma yanjye hazaza umugabo unduta ubukuru, kuko yahozeho ntarabaho. Icyakora sinari imuzi, ariko kugira ngo yerekwe Abisiraheli nicyo cyatumye nza mbatirisha amazi, kugira ngo yerekwe ab'igihe cyacu. Nicyo cyatumye tuza tuvuga ubutumwa bwiza tuvuga, nicyo cyatumye uhabwa ziriya mpano, nicyo cyatumye uririmba, nicyo cyatumye ukorera muri iyo mpano. Impano zose zatanzwe twaziherewe kugira ngo ab'igihe cyacu bamenye uyu mugabo, bamenye uwabapfiriye ku musaraba. ngo kugira ngo yerekwe Abisiraheli nicyo cyatumye nza mbatirisha amazi. Iyi mirimo yose twahawe, uku guhamagarwa, izi mpano ndavuga iz'ukuri, no kugira ngo yerekwe ab'iki gihe. Yohana yarabisobanuye, nicyo cyatumye nza mbatirisha amazi, no kugira ngo yerekwe Abisiraheli, nta kindi. Si ministry, si zina, si John Baptist ministry, oya da. Ibyo yego nibitizanyo, kuko kwisi agomba kuba amazina. Ibyo twandikije bari amazina, ibyo bigomba kuba kwisi, ariko mu mutima icyatumye mpamagarwa, icyatumye mbatirisha amazi, no kugira ngo yerekwe Abisiraheli. Icyatumye dukorera mu mpano zitandukanye data duha, intoya nini zakuze n'izirimo guto, izarizo zose, icyatumye tubihabwa no kugira ngo Yesu yerekwe ab'igihe twavutsemo. Hanyuma niturangiza igihe cyacu dutahe, haza abandi, nibo mwamba ataraza gutwara itore hakurya y'umuranga, hakurya y'uwo wita umuranga, hakurya y'ukwigisha ibya Kristo cyangwa iby'Imana cyangwa ibyitwa iby'Imana, biri byo cyangwa bitari byo. Hakurya y'umuranga uhuzwa n'umukwe, urushaho kunyoterwa umukwe mu materaniro yawe, mu masengesho yawe, urushaho kunyoterwa umukwe, urushaho kumushaka. Reka dukomeze ku murongo wa 35. Ngo bukeye bwaho Yohana yongera guhagararana n'abigishwa be babiri, yitegereza Yesu agenda, aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana. Iki gice yaramuhamije, arongera aramuhamya. Ngo yitegereza Yesu agenda, none yamuvugaga Yesu agenda. Ngo yitegereza Yesu agenda, aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana. 37. Ngo abigishwa bombi bumvise avuza atyo bakurikira Yesu. Umva umuranga mwiza, nguyu umwana w'intama w'Imana. Abo bigishwa bombi barabigishwa ba Yohana, babyumvise bakurikira Yesu. Imana ishimwe cyane. Umaze kumva umuranga uguhagarara imbere, ese byaguteye gukurikira Yesu? Umaze kumva amagambo mpawe, ese byaguteye gukurikira Yesu? Nibwo tuzaba tugeze ku ntego. Ririya jambo turi gusoma hari umwanya n'udukundira ryo muri Matayo ritubwira Great Commission, ritubwira inshingano nyamukuru y'izindi. Ntago twaje gutoza abigishwa bacu, n'abigishwa ba Yesu bahoze ari abigishwa ba Yohana, ariko yanavuze ngo nguyu umwana w'intama w'Imana. Ngo abo bigishwa bombi bumvise avuza atyo bakurikira Yesu. Erega niwe wo gukurikirwa. 38. Ngo Yesu arahindukira abona bamukurikiye, arabaza ati murashaka iki? Baramusubiza ati Rabi, risobanurwa ngo mwigishwa, ucumbitse he? Arababwira ati nimuze murahabona. Barajyana babona hacumbitse, hari nk'isaha 10, bahera ko bamarana nawe umwanya burira. Umaze kuba muri ayo materaniro, ese byaguteye kwifuza kumarana na Yesu umwanya? Niba atari cyo byaguteye, waranyazwe, waribwe. Baramukurikira babona acumbitse, bamarana nawe umwanya burira. Akomeza kubabwira amagambo y'ubugingo, barakomeza bararyoherwa, barakomeza barafashwa, barakomeza barabaza, barakomeza barasobanukira. Gutindana nawe birabaryohera. Umaze kumva umurango guhagarara imbere, ese byaguteye kwifuza kumarana nawe umwanya? Sinzi inshuti z'Imana, sinzi niba wari waba mu byitwa amasengesho, ariko amasengesho adatera umuntu gusenga. Sinzi niba mbivuze neza, ariko sinzi niba waragize ibyago, genda umva mbiziho. Sinzi niba waragize ibyago byo kuba mu byitwa amasengesho ariko bitagutera gusenga, ahubwo gutera uruzerero no guhora mu nzira, no aho kugira ngo bigutere kwegera Imana. Ukajya wumva ku murongo wa 40. Ngo Andereya mwene se wa Simoni Petero yari umwe muri abo babiri bumvise Yohana bagakurikira Yesu. Ngo abanza kubona mwene se Simoni, aramubwira ati twabonye Mesiya, risobanurwa ngo Kristo. Umviye umurimo w'umuranga wakozwe neza. Abakurikiye umukwe iyo bagezeyo ntibaceceka, baragarutse kubwira bene wabo, baramubwira ati twabonye Mesiya.
ngo Andereya mwene se wa Simoni Petero yari umwe muri abo babiri bumvise Yohana bagakurikira Yesu. Ba bandi bagiye bakamarana naho umwanya nabo ntibaceceka, ngo baraza abwira mwene wabo Simoni, abwira Petero, arambwira ngo twabonye Mesiya, risobanurwa ngo Kristo. Umwanya bamaranye nawe baramumenye, bamenya ko ari Mesiya, bamenya ko ari uwazanye agakiza k'Abisirayeli, bamenya ko ari uwazanye agakiza k'abisi bose. Nabo ntibabiceceka. Ntiwatindana na Yesu ngo ukomeze guceceka. Niho imihamagara ivukira, niho imitwaro ivukira, bivukira ku birenge bya Yesu. Ese urimo urasenga amasengesho gutera kwifuza gutindana nawe, cyangwa guteye umuruho wo guhora ukenera abantu? Mana tugirire ubuntu. Mu by'ukuri urangiwe umukwe nawe iteka muri we havuka ishyaka ry'uko yakomeza kubwira abandi iby'amakuru y'umukwe. Yaramwiboneye, yabonye Masiya, yabonye ukuraho ibyaha by'abantu. Muri make wahuye n'umuranga mwiza akamumenyesha umukwe uwo ari we, akamuhuza na Kristo. Uwahuye na Kristo ntabasha guceceka, ajya kubwira abandi. Niba nta shyaka ryo kubwira abandi bya Yesu, nukuri ongera umwegere, ongera umarane umwanya nawe, kuko aranejeje, ni igisubizo, n'umutabazi ku buryo umuntu adashobora kubasha kongera kubaho atamuvuga. Nasanze udusolisiyo dutoya two mwisi, ibisubizo tubona mwisi cyangwa ibyo twakunda tubibwira abantu twishimye, ibyo dukunda tubibwira abantu twishimye. Ni gute umukiza ukuraho icyaha cy'abari mwisi yagera mu buzima bwanjye ngaceceka simbibwira? Ni gute wantabaye akankura mu rupfu rw'iteka naceceka ntabibwira bene wacu? Ni gute ucecekana agakiza? Ni gute ucecekana umuti w'icyaha? Ni gute ucecekana umuti w'irimbukiro? Ni gute utazangura ijwi ngo urangurure ibibwira abo mu bantu, bibwira abo mwicarana, ubivuge? Erega bisaba kuba wanamenye imirongo myinshi, uretse ko n'iminsi umaze mu gakiza wagombye kubona yuyizi. Haryubuzwa n'ikibundi kuyiga, haryubuzwa n'ikibundi kuyiba. Niba wa mugore wahuye na Yesu mu butumwa bwiza bwa Yohana, ako kanya wari umunyabyaha rwimbi, wari indaya. Niba ako kanya yaragiye kubwira abantu ati nimuze murebe unahuye nawe, muze murebe yambwiye ibyanjye byose, aharaho niwe Mesiya twari dutegereje. Koko iki ni ikimenyetso cyo kudatinda ku birenge bya Yesu. Niyo mpamvu ibya Yesu bidutera isoni, niyo mpamvu umuntu yumva yabisha, ariko nuhatinda uzahakura impamvu zo kudaceceka, uzahakura impamvu zo kudakorwa n'isoni zibye. Biriya bintu tuba tuvuga by'amasengesho, yego turahaca mu bwana, ariko ntitwagenewe kuhaguma. Uvuga ngo Yesu ntabara ngo kugira ngo rero ngo izina ryawe ridakorwa n'isoni. Hoya mu bimwubahisha harimo no gutinda kugusubiza, harimo no kugusubiza vuba, harimo no gusubiriza ku gihe cye. Mu bimwubahisha harimo no kwihangana kwawe, ngo turebe ko mu byiza no mu ngorane wakomeje kumugumaho, kuko isi ntago yuzuye indabo ziduteguriye. Hari abandi bazaca mu ngorane kuvuga ubwo Imana yamwihanganisha akabibasha, nanjye nzabishobora. Ibyo byose bimuhereje icyubahiro. Ni intege nke dukura mu kudatindana nawe. Niyo mpamvu duhimba ibintu. Imana itugirire ubuntu. Ku murongo wa 45 Filipo nawe arazi, nabo ntiyacicika. Ngo Filipo abona Natanayeli, umva batindanye n'umukwe. Nta yindi nkuru bafite Yerusalemu, nta yindi nkuru bafite mu mihanda y'iwabo, nta yindi nkuru bafite muri karitsiye. Icyamo gatinda ku birenge bya Yesu. Icyamo y'amasengesho twagiyemo, ni byiza utabarwe mu by'ubutabazo ushaka, ariko wakure ibyo umwami atanga, wakure kuzurwa nawe ku buryo nta zindi nkuru ufite. Umva Filipo nawe ngo abona Natanayeli, aramubwira ati uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandika, twamubonye, ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti. Kandi mwibuka ko aba bantu bari abasore, kuko twababonye twibwira yuko ko Yesu yari umwami, twibwira ko nabo bagenanaga bari abasaza, bose bari bato, bari munsi y'ikigero cya Yesu, bari abasore bato. Ariko bamaze kubona Masiya, nta zindi nkuru bari bafite muri karitsiye. Izindi nkuru zose zatakaje agaciro, zatakaje agaciro. Birababaje kubona abicaye ku birenge bya Yesu bagonembana inkuru zitagira umumaro, bashyushya inkuru zitagira umumaro, batinda ku bintu bidakiza. Kandi barabonye tuvuga ko twabonye Masiya, ariko inkuru zidakiza, inkuru twahoranye tutarakizwa, akaba arizo ziguma mu kanwa kacu. Iyo umuntu yatinze ku birenge bya Masiya, yongeye guhura n'inkuru ze za kera n'inshuti ze za kera, babura ibyo bavuga. Ikiganiro ntikigihura. Iyo tutafashe inzira imwe, hari n'igihe tuba twarafashe n'abantu inzira imwe, ariko kwiyegurira Imana kutangana. Mwibuke ko abakristo n'abakristo, ariko kwiyegurira Imana ntigufite revo zingana. Bamwe baravuga ibi n'ibi, ugasanga ikiganiro ntikigihura. Aba bajene rero nabo izi ntumwa za Yesu nta kindi kiganiro bari bafite muri karitsiye. Ngo Filipo abona Natanayeli. Murabona Natanayeli ko yari yimereye nkuko Yesu yamuvuze. Ngo abonye Natanayeli ambwira ati umva
twabonye uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandika, twamwibone ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti. Urabizi ko Natanayeli yavuze ati nta cyiza cyava aho ngaho, nta cyiza cyava i Nazareti. Urumva yari umuntu we, yari umujama we, bari abantu bamenyera. Yesu amubwiza ko ati ni ukuri Nazareti nta kintu cyiza cyava. Ariko Filipo ntiyamureka, aramubwira ati ngwino wowe tujyane urebe, ngwino tujyane urebe. Hanyuma murabizi Natanayeli yagihinduka uko Yesu yamuvuzeho. Kuri 49 Natanayeli nawe aramwibonera. Haleluya. Ngo Natanayeli amusubiza ati, Yesu yaramaze kuvugana nawe amubwiye ko ari umuyuda utagira uburyarya. Ngo Natanayeli amusubiza ati, Rabbi, uri umwana w'Imana koko, ni wowe mwami w'Abisiraheli. Iyo umuranga yakoze umurimo mwiza, umwahishurirwa umukwe, wamuhishura akamubwira undi, n'undi akamubwira undi, hanyuma umukwe akuzura imitima yacu. Wadupfiriye ku musaraba akuzura imitima yacu. Tuzaba duhushije intego, tuzaba duhombye rwose. Ubuzima bwabo tubwira nibugarukira kuri twebwe. Nugira ububyutse ndi kumwe nawe, ugakunda gusenga ndi kumwe nawe, ariko ndi kure yawe ntagihari, naragiye ahandi cyangwa narapfuye. Nukorera Imana ijisho ryanjye rikuriho, ukagira umwete kuko mpari, ukabikora nk'uko nkorera, ukabikorera nk'ukorera umuranga w'iwanyu, uzawe nyaswe. Natanayeli nawe waje ahakana yimenyeye umwana w'Imana, aramubwira ati, Rabbi, uri umwana w'Imana koko, ni wowe mwami w'Abisiraheli. Imana itugirire neza. Ndangiza mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 28. Imirongo kenshi turayizi, ku murongo wa 18 kugeza kuri 20. Ngo nuko Yesu arabegera avugana nabati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha ikintu kimwe, kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Reka some no muri Bibiliya ijambo ry'Imana kuva ku murongo wa 18. Ngo Yesu arabegera arababwira ati, nahawe ubushobozi kuri byose mu ijuru no ku isi, nuko rero nimugende muhindura bo mu mahanga yose babe abigishwa banjye. Abigishwa bandi ba Yesu. Nuko rero nimugende muhindura bo mu mahanga yose babe abigishwa banjye, mubatize mu izina rya Data n'Umwana we na Mwuka Muziranenge, mubigishe gukurikiza ibyo nabategetse byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Ndakwinginga shuti y'Imana, aho ijwi ryanjye rigeze uyu munsi naho rizagera, ibyo wiga bikwigisha kwitondera ibyo Yesu yasize atubwiye. Ese biguhindura umwigishwa wa Yesu utari umwigishwa wa Rutanzi, umwigishwa wa Yesu, umwigishwa utari uwo muranga uguhagaze imbere, umwigishwa wa Yesu. Hakurya y'ibyo umuranga uguhagarara imbere avuga, uhabwa kwifuza, gushakisha, kwitondera ibyo Yesu yasize atubwiye. Ngo mubigisha kwitondera ibyo nababwiye, nimugende muhindura abantu baba bigishwa banjye ngewe Yesu, mubatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. We ari fidèle, arizerwa, ari faithful, we ari kumwe natwe kugeza ku mpera y'isi, kugeza isi irangiye ari kumwe natwe. Ariko se natwe turi faithful ku byo yadusabye gukora? Mubigisha kwitondera ibyo nababwiye. Misi yo gusenga ni misi yo kumbwira ngo unyigisha kwitondera ibyo wambwiye, kuko kuba kumwe nawe we azaba kumwe nawe. Erega we ntiturinda kwimwibutsa ngo abane natwe, ni ukuri ari kumwe natwe, ahubwo ni twebwe kuba aho ashaka ko tuba, ni twebwe kuba aho yagennye kuba. Yesu yaravuze ngo umuntu ntankunda, ngo we na Data bazaza bagumane nawe. Umuntu ntankunda azitondera amategeko yanjye. Mubigisha kwitondera ibyo nasize mbabwiye, dore ndi kumwe namwe kugera ku mperuka y'isi. Hejuru kandi yadusezeranyije nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Ni ukuri ubutware bwe buri kumwe natwe, buri kumwe n'abamwizera, ariko dufite umurimo wo kwiga kwitondera
ibyo yasize atubwiye. Ukwiriye kuba ari ibyo urimo wigisha, ukwiriye kuba ari ibyo urimo uririmba, kandi ukwiriye kuba ari ibyo urimo wiga. Nkwiriye kuba ndimo niga kwitondera ibyo yasize ambwiye. Erega ntiyaduhinduye nk'amaperoke amagasuku asubiramo. Oya, arashaka ubuzima bw'umuranga buba nawe bumurangamiye. Ese namukubwira gute nanjye ntamurangamiye? Ese nakomeza kumuvuga uko ari gute nanjye ntamurangamiye? Nanjye nkwiriye kuba ndimo murangamira ngo nitoze kwitondera ibyo yasize ambwiye. Hanyuma uko mbimenya mbikumenyesha, ndimo mbyiga nawe mbikwigisha, turi mu rugendo rwo kwitondera twese ibyo yasize atubwiye. Impamvu Pawulo yavuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye nkuko nanjye ngera mu cya Kristo, nuko nyine yari ari muri urwo rugendo rwo kwitondera ibyo Yesu yasize amubwiye. Ndakwinginze, kingura amaso y'umutima wawe, emera kugenzura, uvuga uti ibi bisize bimpinduye umwigishwa wa Yesu. Ese ibi binyongereye inyota yo kwitondera ibyo yasize ambwiye. Ibwiza ukuri. Ubuhanuzi ni bwiza pe, cyane cyane iyo umuntu ari mu minsi yo kutamenya icyo Imana imushakaho, cyangwa se kutacyumva, cyangwa iminsi igoye, ukajya wumva Imana yagutumaho umuntu ukwibutsa ibyo yavuganye nawe n'ibindi. Ariko harya ibwiwe ibyo Imana izaguha kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, ibyo Imana izagukorera, kandi ko Imana yo yizerwa, ibyo ugomba kumpa n'ibyo ugomba kunkorera ko nta kizayibuza kubikora. Harya ari ibyo byonyine mbwiwe kuva mu gitondo saa moya kugeza saa munani. Nigishwa ryari ibyo kwitondera ibyo yasize ambwiye? Nigishwa ryari se uko ubuzima bw'amutegereje babaho? Ese ndahinyura Imana y'ubuhanuzi zirakagwira, iz'abahanuzi bazima bahumekewe n'Imana zirakagwira, kuko zagenewe gucyaha, gukebura, kugarura ku murongo, kugarura bitorero ku murongo, kutwibutsa, kutugarura, zirakagwira. Ariko niba bibuzemo ko kwigisha, kwitondera ibyo yasize, dore ko ari byinshi. Rya jambo riba mu Baroma 12 ridusaba ko twemera ko tuvugururwa imitekerereze yacu, kugira ngo tubashe kumenya ibyo Imana ishima, ibyo Imana ikunda. Uko tuvugururwa n'ijambo ry'Imana nibwo tubasha kumenya ibyo ishima, nibwo tubasha kumenya rwose ibyo ikunda, tugenda tumenya agace ku kandi. Imana ibaha umugisha. Ndagira ngo umutima wawe ukomeze kwibaza ngo ese hakurya y'umuranga ndabona y'umukwe, ese hakurya y'ibyo numva, ese hakurya y'inyigisho ntega amatwi, ese hakurya y'ikintu ntiza amatwi. Ariko Yesu yaravuze ngo twirinde uko twumva mu bintu yatubwiye. Ikintu mpa amatwi isaha gisiga kinteye inyota yo kurangamira umukwe, cyangwa gisiga kinteye inyota yo gusingira ibyo umukwe yambwiye gutera umugongo, ibyo yansabye gutera umugongo. Aho icyo mpa amatwi yanjye isaha, icyo mpa amatwi yanjye amasaha 2 ntigisiga kinteye kurangamira ibyo umukwe yari yarambwiye ngo ntere umugongo, nkarushaho kubirangamira. Nshuti y'Imana, uruha agaciro mu maso y'Imana. Ubugingo bwawe bwaguzwe amaraso y'umwana we. Icyamukanyoterwa ukuri, icyamukanyoterwa kumumenya kurushaho, icyamukanyoterwa kwifuza kumenya umugambi wo ku buzima bwawe. Yakuremeye iki? Uri igikoresho kimari iki? Ubereyeho gusohoza iki? Ko wakijwe ntuhite ujya mu ijuru. Mwami, turagushimiye, turagushimira ko wazanye abaranga benshi mu buzima bwacu. Turasenze Mwami ngo duhe kukubona hakurya y'ibyo bavuga, uduhe kukumva hakurya y'ibyo baririmba, uduhe kukunyoterwa hakurya y'ibyo byose. Kandi Mwami, nitwitegereza abaranga tugasanga ahubwo bitambitse hagati yacu n'umukwe, uduhe kubimenya no kubihunga no kubitera umugongo. Ibidukundisha isi waradusabye ko bimera nk'ibibambwe, uduhe kubihunga Uwiteka Mana Nyiringabo. Ibigaburira irari risanzwe ritubamo rya kamere yacu, uduhe kubitera umugongo, uduhe gukizwa n'amaguru. Inyigisho twakwita ko zirimo zidutoza kuba abigishwa bawe, ariko twakwigira imbere tugasanga ziradutoza kuba abigishwa b'abantu, abigishwa b'idini, uduhe kuzitera umugongo. Twuzuza ubwenge bwawe, twuzuza ubushizi bw'amanga, twuzuza ukuri kwawe Mwana. Dukize amasengesho y'uruzerero atatu
atatubyarira kukwegera, atatubyarira kuruhukira muri wowe, atadutera inyota yo kuba mu ijambo ryawe, ahubwo adutera guhora tuzunguruka tutakwegera, tukayarangiza tudasenze kandi yitwaga amasengesho. Ayi mwami wanjye we, tugirira imbabazi, tugirira imbabazi mwami, tugirira imbabazi mwami, udutwikurure ibintu byose bitari byo byadutwikiriye, bikica ubwenge bwacu, bikica imirebere yacu n'imyumvire yacu, maze umucyo wawe, kuko ngo ni wowe mucyo w'ukuri, kuko Yohana yabivuze, wowe mucyo w'ukuri, wongere urasire mu bugingo bwacu, wongere urasire mu mitima yacu, umwijima utwuzuye uhunge, maze imitima yacu ikunyoterwe, imitima yacu ikunyoterwe. Utubabarire mwami ibyo twanyweye bitari byo, bikaduhuzwa amata y'umwuka adafunguye, tukayahurwa, ntitubashe kwihanganira ijambo nyajambo isaha, ntitubashe kurisoma isaha, ntitubashe kurimaramo umwanya, abatwigisha ibyo wasize utubwiye tukumva nta peti, tukumva mwami ntitubishaka kubera ibyatwinjiyemo bikatwanduza. Ubidukize Uwiteka Mana Nyiringa, ugarura inyota y'ijambo ryawe. Nta mwana wavuka ngo areke kunyoterwa n'ijambo ryawe. Garura inyota y'amata mazima adafunguye, ari ryo jambo ryawe, kugira ngo ridukuze, ritugeze ku gakiza, tugende turushaho gusa nawe, tugende turushaho kwezwa, utwereshe ukuri mwami waba. Ijambo ryawe ni ryo kuri. Dukize ubunebwe twandujwe n'abaranga b'ibinyoma, batubwiye ko bahora badusengera bakatubwira ko batugererayo, tukadevelopa ubunebwe bwo kutakwishakira no kudashakisha kumenya icyo uvuga. Bidukize kubw'imbabazi zawe, udutere kwicara ku birenge byawe nka Mariya, kugira ngo twakire umugabane mwiza tutazakwa. Twigishe gusenga, twigishe gusabana nawe. Erega waratubwiye ngo intama zawe zumva ijwi ryawe, muraziranye, zirakuzi nawe urazizi, duhe kumva ijwi ryawe. Urakoze mwami. Twongeye gusenga ngo mu gihugu cyacu hagurutse abaranga b'ukuri, hagurutse abasore bato, hagurutse abakobwa bato, hagurutse abagabo bakuze, hagurutse abagore bakuze, batubera abaranga b'ukuri. Abo wahaye impano mwami zitwigisha ijambo ryawe ubahagurutse, abo wahaye ubuhanuzi bw'ukuri ubahagurutse, abo wahaye kwigisha by'ukuri ubahagurutse. Uhagurutse abavuga butumwa bari bugende mu mihanda, bari bugende mu mashuri, bari bugende mu maguriro, bari bugende hirya no hino mwami, bagatwara ubutumwa bwiza. Uhagurutse abadutoza mwami, kugira ngo ibyo wadushyizemo byose byake, byose bigukorera Uwiteka Mana Nyiringa. Urakoze mwami waba. Itorero wameneye amaraso, itorero ubereye umutwe, reka uwariyobya wese akanwa ke kazibwe mu izina rya Yesu, kuko watuguze amaraso y'igiciro cyinshi kugira ngo tuboneke. Byagusabye kujya ku musaraba, urupfu rubi ku bwacu. Reka ubugingo wameneye amaraso bwe gukerenswa, bwe gupfushwa, bwe gutotezwa, bwe gushyirwa mu bubata, kandi waraje kudukura mu bubata. Urakoze mwami waba, urakoze mwami waba. Hagurutse abahungu n'abakobwa bakugendera, bafite ishyaka ry'ibyawe, batanga ibyo wabahaye byose, ubutunzi wabahaye, impano wabahaye, amafaranga wabahaye, umwanya ubatije, amahoro batije. Reka ibitugize byose bigukorere mwami waba. Urakoze mwami waba. Icyubahiro cyose nikikugarukire kuko gikwiriye. Wumve gusenga kuzamuka mu mitima yacu, kandi mwami muri iyi minsi uduhe kongera kwigira imbere mu kukumenya, uduhe kwigira imbere mu kugukunda, uduhe kwigira imbere mu kukumvira, utwongerera inyota yo kugushaka. Komeza amaboko yaratentebutse, ukomeza amavi yarashizemo imbaraga. Urumuri rwacumbaga wongera urwatsi, urubingo rwawe rusadutse rutwawe n'umuyaga w'ibihe n'ibigeragezo n'ibibazo, wongera urukomeze, kuko we ngo urumuri ruzima nturuzimya, rwacumbaga ntabwo uruzimya, urubingo rusadutse ntabwo uruvuna. Komeza ubugingo bw'umuhungu wawe, komeza ubw'umukobwa wawe nyagora ku ngoma, waruteraganwe n'imiyaga n'imiraba itandukanye, ongera umukomeze, yongera kwiringire. Urakoze mwami waba. Gukiza kwawe kugwirire kubo Satani yaratwaje igitugu mu bacu, muri bene wacu, mu banyarwanda bene wacu. Gukiza kwawe kugwire nyagora ku ngoma mu bagukeneye bose hirya no hino mu isi. Iki gihugu gitwikirwe n'ukuri kwawe, gitwikirwe n'umwuka wawe wera, kinyuma gihunge, ukuri kwawe kugwire. Ngwino twigishe, ngwino tumara ubunebwe mwami bwatumye tutiga amagambo yawe, tukayavuga uko atari, tukayacurika, tugakuramo imirongo imwe n'imwe bigatuma tubigoreka. Ngwino duhe umwete kandi utwuzuze umwuka wawe kugira ngo tumenye mwami waba. Umugaragu wawe Petero yaratwandikiye ngo tube tuzi neza ibyo twiringira, ngo kugira ngo tube twiteguye iteka gusubiza umuntu wese watubaza impamvu z'ibyiringiro byacu. Duhe kumenya, duhe gushakisha, duhe kunyoterwa kugira ngo tumenye ibyo twiringira. Urakoze mwami waba.
icyubahiro cyose nikikugarukire. Umugisha abatuma tubasha gusenga, batuma tubasha guterana, umugisha batuma ubutumwa bwiza udutije bugera hirya no hino, tugakangurira benshi ku bukiranutsi, ndetse hagagaruka ingabo kugira ngo duhure kuri iki gicaniro cyo gusenga. Bose ubaho umugisha, icyubahiro cyose nikikugarukire, mu izina rya Yesu dusenze, amen. Mwami Yesu abaho umugisha. Murakoze kuba mu ijambo ry'Imana. Na ejo muri niba turi saa 11 za mu gitondo, isaha imwe yonyine wigomwe ibitotsi tubane mu gusenga, hanyuma no kumugoroba saa 12:30. Umwami abagirire neza. Murakoze.